Muramushyize ngeze ku rubuga rwa YouTube nongeye kubaha ikaze mwe mukinkurikira namwe mukinkurikira mbahaye ikaze amazina yanjye ni Ngekado. Video y'uyu munsi ndagira ngo mbasangize ibintu 10 bimfasha gukuza umusatsi wanjye naturel. Nimba ufite umusatsi naturel ukugoye cyangwa ushaka kogosha, ibi bintu byagufasha. Ikintu cya mbere ni ugukunda umusatsi wawe. Twese dufite umusatsi utandukanye. Hari abogosha umusatsi kubera amafoto cyangwa abantu bari kuri YouTube umusatsi bafite bikabatera kogosha, ariko umusatsi ntumere nkuko bawubonaga. Twese dufite umusatsi utandukanye, niyo yaba ari umuntu muvindimwe cyangwa ari impanga yawe, abantu benshi dufite umusatsi utandukanye. So uko umusatsi wawe wose uko ariko kose umusatsi wawe umeze ugomba kuwukunda, bitume umusatsi wundi ukwangisha wawe. Hari abafite umusatsi wuzuye ku mutwe biri mu muryango, nta n'ibintu byinshi bakoraho kugira ngo ube mwinshi ku mutwe, ariko umusatsi wabo uteye. Hari abantu benshi tubona ku ma YouTube bagaragaza ibintu bitandukanye, nta mavuta akuza umusatsi abaho, nta mavuta atuma umusatsi uba mwinshi ku mutwe. Uko umusatsi uwufashe niko ukura. Hari abafite imisatsi ikura vuba, hari n'imisatsi ikura buhoro, ariko imisatsi yose irakura, ahubwo uko uyifashe nibyo bituma yandi yakuze idacika. Icya kabiri kimfasha gukuza umusatsi ni ugukora siporo. Gukora siporo si ukujya muri gym, wakwiruka, wayikorera mu rugo, upfa gukora ikintu icyo ari cyo cyose gituma amaraso ashyuha. Uko amaraso asirikira bifasha gukuza umusatsi, cyane cyane nkanjye nabitanga urugero, mba ahantu hakonje, ari umusatsi cyangwa inzara ntabwo bikura vuba nk'iyizuba ryaka cyangwa ndi ahantu hashyushye. Ariko gukora siporo bituma umubiri uhora ushyushye, amaraso ashyushye asirikira. Ikindi nakongeraho ni massage. Ujye ufata umwanya umase umusatsi wawe, bituma amaraso asirikira. Ikindi gikuza umusatsi ni imirire. Ari imisatsi, ari inzara, ari uruhu, ibyo ushize mu mubiri nibyo bigaragara hanze. Mu bintu bimfasha cyane ni ukurya amaregime, green smoothie naberetse ukuntu nzikora, amafruit arimo vitamine C. Ibyo byose bifasha gukuza umusatsi no kunywa amazi menshi. Hari abantu bafata vitamine z'imisatsi, urya neza izo vitamine ntizikenewe na gato. Na mbere yuko ufata vitamine, ibyiza nuko wajya kwa muganga bakakurebera vitamine waba ubuze mu mubiri, izo udashoboye, izitaboneka mu biryo, cyangwa urya nabi, cyangwa ufite ikibazo cyo kurya, ukaba ari bwo ufata ayo ma vitamine. Ariko ufite vitamine zikenewe mu mubiri, kongeraho ibinini bya vitamine ni uguta amafaranga n'igihe. Icya kane kimfasha gukuza umusatsi ni umusatsi guhora ufite isuku. Scalp hano hasi, sinzi ukuntu nabivuga, scalp hagomba kuba hasa neza. Kimwe nuko abantu benshi bumva ngo umusatsi ugomba guhora usiga, ushize umwanda ku mwanda ntacyo babitanga, ntabwo uba winjira mu mubiri, ntabwo uba winjira mu musatsi, ya mavuta yose wongeyeho aguma hejuru. Gel kirazira ku mutwe wanjye. Hari nka video nigeze gushyiraho ngaragaza shinyo, ariko sinjya nkoresha gel. Ahandi nakoreshaga gel. Uyu musatsi wose w'imbere wari waracitse, ndaza kubabwira impamvu. Utangiye gukura buhoro kugira ngo ngiye gusuka nk'ama menshi kugira ngo ushobore kufata, nashiragaho gel, ariko sinkikoresha. Ubishoboye cyangwa ufite atari ngombwa gukoresha gel, ntushyire mu mutwe wawe, yumicisha umusatsi. Kandi ikintu gica umusatsi ni ukuba wumye. Ukoresha shampoo, kandi buri ko wogeje umusatsi ushyiremo vitamine. Ushobora kugura vitamine, ushobora gukoresha vitamine uguze cyangwa vitamine wikoreye. Ushobora gufata igi ugashyiramo avoka, ugashyiramo amavuta. Vitamine zirahari, ushobora kureba kuri Google, ushobora kureba kuri YouTube vitamine zitandukanye. Abantu bafite imisatsi naturel nababwira gutunga icupa ryoroshye gupirizamo amazi, kuko mu bintu byoroshye umusatsi bya mbere ni amazi. Cyangwa uko ugiye muri douche ugasukamo amazi make, si ngombwa ko utota cyane kugira ngo worohe, ntuzasokoze umusatsi wumye. Hagati aho mu gusiga amavuta cyangwa vitamine,
hari ikintu bita hair porosity. Hair porosity nicyo kintu cyangombwa ugomba kumenya ku musatsi wawe. Hari low porosity nk'iyo mfite. Low porosity ukuntu yipima, ufata ikirahure cy'amazi ugafata agasatsi kawe, yaba ari umusatsi wasokoje ukavaho cyangwa yaba ari umusatsi wasokoje ukavaho cyangwa ukuruye hakagira uza ku ntoki, uwushyira mu kirahure umare nk'umunota cyangwa 2. Nubona umusatsi ugumye hejuru ni low porosity. Ikintu porosity ifasha, nkanjye low porosity izirana na proteine nyinshi. Umuntu ufite low porosity wirinda umusatsi, wirinda ibintu birimo proteine nyinshi cyangwa ukayikoresha rimwe na rimwe. Ikindi cya low porosity ni kwa kundi usiga amavuta cyangwa ashamo vitamine ikaguma hejuru, ntiyinjire mu musatsi, hair follicles ntiyinjiremo neza. Amavuta cyangwa vitamine bitinda kwinjira mu musatsi ariko binatinda kuvamo. Ikibifasha ni ubushyuhe, simvuze ubushyuhe bw'abahungu n'abakobwa. Nimba ushizemo vitamine ugomba kujya muri casque cyangwa nkuko mbigenza ufata isashe warangiza ugashyiraho essuie kugira ngo ugire bwa bushyuhe buvuye mu mubiri. Mbisubiremo, si ubushyuhe bw'abahungu n'abakobwa. Ikiza cya vitamine, shampoo ituma ikuramwo amavuta mu musatsi, vitamine yasubizamo kugira ngo umusatsi ntiwume. Mfite video y'ukuntu woza umusatsi, abatarayibonye mushobora gusubira inyuma mukayireba cyangwa ndayibashyira kuri description box. Ifasha nta muntu ujya unkorera mu musatsi, cyane cyane niba ufite umusatsi uri boucle cyane. Simvuga boucle bimwe by'abazungu, ariko imisatsi naturelle kenshi iba ari boucle. Hari n'abafite utuboucle duto cyane kandi yoroshye, icika ubusa. Nimba ukunda umusatsi wawe, menya kuwitaho, kuko nta wundi muntu wakwita ku musatsi wawe nkuko wawitaho. Muri video y'ukunoza mu musatsi ibyo byose narabisobanuye kugira ngo uzumve aho umusatsi wafataniye. Ushiramo après shampoo cyangwa niba ushiramo après shampoo cyangwa niba shampoo yawe yoroshye, cyangwa mbere yuko woza umusatsi ushiramo amazi ukagenda utandukanya buhoro buhoro n'intoki zawe. Burya intoki nizo zumva aho umusatsi wafataniye. Niba umaze kutandukanya neza, niba ushaka gukoresha ikiroso cy'umusatsi naturel cyangwa igisokozo kigomba kuba ari icy'amenyo manini, ubanza gukoresha intoki kuko intoki nizo zumva aho wafataniye. Muri salo nta muntu ufite uwo mwanya. Ikindi kifasha gukuza umusatsi namwe cyabafasha ni ukwirinda umuriro, ni ukwirinda seshe cyangwa kurambura umusatsi. Hari abafite amahirwe bafite igiti cy'umusatsi gikomeye, ariko uko ugenda ushyiramo umuriro kenshi niko ugenda wangirika. Ufite imisatsi myinshi ku mutwe ntiwihutira kubibona, ariko uko igihe kigiye, uko amezi agiye cyangwa imyaka, ugenda ubibona. Ushobora kubona kanaka ahora muri salo imisatsi ntiyangirike, wowe ushobora kujya rimwe gusa, rimwe umusatsi wawe ukavayo wangiritse. Cyangwa nimba banakoresha seshe, si ngombwa ko urambuka cyane, bawuseshe ku buryo urambuka gusa bikwiye. Niba bashaka gufunga shinyo cyangwa bashaka gusuka, si ngombwa ko umusatsi ugororoka mbere y'uko usuka. Icya gatandatu kimfasha gukuza umusatsi ni ukwirinda kukorakoramwo. Uko ugenda ukorakora mu musatsi niko usanga wawurambuye ugenda uwuca. Ikindi gica umusatsi ni menshi. Utumeshe dutoya duca imisatsi. Utitaye ku musatsi kuba mwinshi ku mutwe cyangwa gukura, usuka ibyo ushaka. Ariko nimba ushaka umusatsi muremure ubyibushye, wirinde utumeshe duto. Kandi nimba ukoresheje na menshi nini, ntibafate agasatsi gake ngo bashyireho menshi nini, kuko menshi nini itera uburemere ku musatsi. Ugasanga uko igihe kigenda cyangwa uko usutse kenshi niko umusatsi ugenda ucika, cyane cyane umusatsi w'imbere cyangwa uwo hagati. Ikindi gice imisatsi, nanjye cyancira imisatsi iyi y'imbere, reka mbereke. Murabona ko iyi yindi ni miremire.
utu tw'imbere twakuze, imisatsi y'imbere yari yaracitse kubera gusuka ibiryamye. Nta muntu ujya usuka ibiryamye, yaba ari kuri plante cyangwa agiye gukora crochet cyangwa ibiryamye bisanzwe. Ngavuga ko iminsi ya mbere imisatsi itamubabaza, nuko basuka bakurura, biraba byonyine nkuriye ari umusatsi wanjye gusa kandi nashizemo ingufu nyinshi. Cyane cyane abantu benshi imisatsi y'imbere iroroshye kurusha iy'inyuma. Uko ugenda usuka ibiryamye niko buhoro buhoro imisatsi y'imbere igenda icika, kandi uko bikomeje ntubyiteho ushaka no kugira ibyago ugacika burundu ku buryo udashobora kuzamera. Ibyo mumaze kubibona ku bantu benshi. So mu bintu nsuka sinyusuka ibiryamye. Nimba ushaka gusuka ibiryamye ntibagusuke twa tundi batangira hano ari duto cyane bagenda bongera, usuke ibiryamye binini. Cyangwa niba ugiye guplanta, aho kugira ngo bagende basubiza inyuma, bazane bazengurutse. Ushaka kwafire z'ibintu biryamye, nkora braidless crochet. Ushaka gufata imisatsi yanjye nkayisukamwe ibituta, nkashyiraho akaneti, utudusatsi tw'imbere nkadusiga. Akenshi suka ibintu biri boucle, cyangwa nimba ari menshi utu tw'imbere ndatureka nkadusuka kimwe kimwe, ibindi nkakoresha net ntabanje gusuka ibiryamye. Murebe kuri video zanjye, mfite nka video ebyiri cyangwa 3 za braidless crochet. Crochet ushaka kwikorera nawe ubwawe, bitagusaba saro kandi zikavayo nkaho uvuye muri saro kandi utababaye, utanatanze amafaranga yawe. Amavuta nkoresha kugira ngo imisatsi yanjye imbere ikure naya ngaya, agiye kurangira, biragoye kuyasoma. Ni Virgin Hair Fertilizer, ndaza kuyabandikira. Aya ngaya ahantu hose bacuruza amavuta ndibaza ko bayafite. Ushatse uyasiga ku musatsi wose, ariko uyasiga hano hasi ukamasa. Saho umusatsi wonyine wacitse ushaka kuyasiga umutwe wose. Aya ni amavuta natangaho ubuhamya afasha gukuza umusatsi. Andi mavuta afasha gukuza umusatsi sinzi mbamaze kuyumva, ariko yo sinzi ko yoroshye kuyabona, cyane cyane mu Rwanda, ni Jamaican Black Castor Oil. Aya ngaya na ya lavender aza mu buryo butandukanye. N'ubwa mbere nkoresheje ya lavender, akenshi nkoresha just Black Castor Oil, nta kindi kinavanzemo. Castor Oil iri mu mavuta akuza umusatsi cyane. Ikindi kinabonye cy'imisatsi y'imbere ni perike. Nimba wambara perike uzabyumve, iyo ushizeho perike ubyumvira hano, nuko iba yashizeho pressure ku scalp. Scalp ni iki? Scalp nyine nkuko nabivuze ni hano hasi ku musatsi hasi. Nambara perike gake, kandi niyo nyambara amasaha make. Ndagerageza nkayigarukiza nka hano ku buryo utudusatsi tw'imbere dusigara, cyangwa nkayegeza imbere gatoya. Nuyishyira hano urabyumva, nimba wambara perike ibyo mvuga urabisobanukiwe. Ikindi gituma perike zica imisatsi, niba ari abakoresha less front wig, imwe gusaba gushyiraho gel, ugasanga bamwe bayishyizeho nabi, bayishyize ku musatsi, bajya no kwikuraho bakayikuraho nabi ku buryo ivananaho n'umusatsi. Ikize cyo kumenya kwita ku musatsi wawe, niyo waba ufite amafaranga cyangwa ufite abantu basanzwe bagukorera, kwese twarabibonye, habayeho confinement, ibintu byose birafunga. Ibaze nk'umuntu utarakora mu musatsi we na rimwe, ajya muri salo bakawumukorera, warangiritse, cyangwa bamwe byabateye stress barawogosha, kandi nawe wabyikorera. Ndabereka amafoto y'imisatsi yanjye kuva mu kwa 10 k'umwaka ushize. Imisatsi aho irangirira hano ends, niyo misatsi ishaje ugomba kwitaho cyane cyane, ugakoresha uko ushoboye, ugahora uwusize. High porosity sinayivuze. High porosity niyo ushize umusatsi mu mazi ugahita ujyamo hasi, ugahita ujya ku kirahure hasi. Iyo ni high porosity. High porosity ikunda proteine, amavuta yinjira vuba mu musatsi, ariko ni nako avamwo vuba. Iki nababwira, mukoresha uko mushoboye rimwe mu kwezi.
ukoreshe hena. Ihina ni nziza, ikomeza umusatsi. Nimba utuye i Kigali munsi ya Cike wambutse umuhanda, hari taxi voiture ziparika, ndumva hari agahanda kajya ku Muhima, hari alimentation y'Umuhinde irimo hena nziza. Ndibaza ko nayiguze 2,000, nimba atari 2,500, ariko n'inyisho ikoresha igihe kirekire. Ndarana igitambaro cha satin, ndibaza ko ariyo viscose. Uretse no kuryama niyo ndi mu nzu, iyo ngiye kwambara igitambaro mu mutwe ngiye gusohoka, nicyo mbanza gushyira munsi. Nimba utagifite cyangwa udashaka kurarana igitambaro, ushake umwenda w'umusego woroshye wa viscose. Uru ruhande urabona ko rworoshye, ariko ndyamira uru ruhande rworoshye noneho kurushaho, rworoshye kurushaho. Cyangwa ukagura udutambaro nk'utu ngutu tworoshye. Ikibazo cy'aka ngaka ntabwo kaguma ku mutwe, akankambara ku manywa gusa. Ikindi, nimba wogeje mu musatsi, ukoreshe swime y'umusatsi. Ifite umubiri utandukanye n'uwa swime twihanaguza ku mubiri. Nimba iyo swime y'umusatsi utayifite, ukoreshe umupira t-shirt utari koto, aba ari wo wumucisha mu musatsi. Umuntu wese utunze umusatsi naturel, ibintu bitatu agomba gutunga mu nzu byangombwa: shampoo, leave-in conditioner, vitamine ariyo hair treatment. Ikindi, amavuta atagomba kubura ku muntu ufite umusatsi naturel: shea butter ni bible y'umusatsi. Nayishize mu gikombe, si iki gikombe iziramwo. Nk'ubu ngubu atangiye kuza imbeho, uruhu ruruma cyane. Shea butter, cyangwa umuntu ufite ibibazo by'uruhu, n'abantu bafite uruhu rwumye niyo yaba ari abana bakivuka, shea butter ni nziza. Ariko nk'uko nabivuze, ni bible y'umusatsi. Nimba mushaka kubona no kumenya ibyo nkoresha ku musatsi nuko mbikoresha, iyi video muyihe like, mwandika ni kuri comments ibyo mushaka kubona. Niba utarakanda kuri subscribe, ndagusabye usapotinga channel yanjye kugira ngo nkomeze kubagezaho byinshi, kandi ntibagirwe kwisangiza inshuti n'abavandimwe yafasha. Naho utaha, bizu.